Bana we, Mana imbabarire. Muraho mama? Muraho neza. Ni Mukarusine idatuvugana. Njye rero ndi umuganga. Ubu ngubu ndi kumwe n'umuhungu wawe witwa Rusine. Tumujyanye kwa muganga, ubu turi muri ambulance. Yabaye. Baranjyanye ubwo rero. Mubwire ko arwaye iki? Umutwe uri kumurya cyane, arimo arataka umutwe. Yego, sawa. Bana we, Mana imbabarire. Muraho mama? Muraho neza. Ni Mukarusine idatuvugana. Njye rero ndi umuganga. Ubu ngubu ndi kumwe n'umuhungu wawe witwa Rusine. Tumujyanye kwa muganga, ubu turi muri ambulance. Yabaye iki? Arimo arataka umutwe cyane cyane, ntashobora no kuvuga. Yari ari ku kazi, tumukuye ku kazi aho akorera. None? Ubwo rero sinzi, mushobora kuza kuhagera ku bitaro, tugiye CHK. Nshakisha ukuntu mpagera. Mwana yanjye. Hari ukuntu musanzwe muzi ubu burwayi bwe se? Mwari muzi ko asanzwe arwara umutwe cyane? Cyangwa bimubayeho gusa uyu munsi? Ntabwo ajya akunda kurwara umutwe. Ubwo sinzi icyaba cyabiteye. Ni ukuri birakaze. Ubwo muratugeraho nko mu gihe kingana iki? Ubu ngiye gushaka ukuntu nteganze. Utuye he? Ni Kibungo. Ubwo nko mu masaha nk'atatu ibyo ari byo byose uraba uhageze. Nko mu masaha nk'atatu, ubwo mwibuke mumuzanire imyenda. N'icyo kuba yarya mu gihe aramutse abonye akabaraga. Ndaje. Kuko impamvu tuguhamagaye umugore we turimo kumuhamagara ntiyitabe. Ningera ngo mumujyanye ahagana he? Kuri CHK. Mumujyane ndaje. Kanitegure nzi. Okay. Baranjyanye ubwo rero. Allo? Oui. Mama Rusine? Ni Anita Pendo. Nakubeshaga, ni umunsi wo kubeshya. Uri kuri radiyo ubu tuvugana. Ariko wanyemeje uzi ukuntu udapapa wari tayari cyane, wari umusirikare wese umbwira ngo none. None mama ubwo watekerezaga iki kweli? Nta kindi kintu nyine uretse mwese ibintu iyo bibaye nta mpamvu none se wabigenza. Ntabwo wari uri pose neza cyane. Wabigenza gute? Ikintu iyo kikubayeho nta mpamvu yo guhangayika, ubwo ni uko Imana iba yabigennye. Kandi nahoze mbumva nashatse no kubikubwira. Kandi uzi ko twabivuze tukigera hano tukavuga ngo ni nawe turi mubeshye. Ko nahoze mwumva ahise arwara gute? Kubera ko yewe njya nkunda kurwara umutwe nanjye. Wavuga ngo tubungubu umuhungu wanjye. Ntabwo ugize ngo nabatekamitwe. Oya. Abatekamitwe. Rero utubabanye ako kanya njye ikintu iyo kimbayeho. Mpita niyumvishamo ko ngomba kucyakira. Utubabarire rero kuguhangayikisha. Haza kugitekerezaho nyuma, ari uko nyine nafashe umwanya wanjye wo kugitekereza. Okay, sawa, urakoze. Mwari mumpabuye pe. Sawa, urakoze cyane kandi pole. Ni umunsi wo kubesha ku ya mbere, n'ubizi ko ari umunsi wo kubesha, ahubwo hatagira abandi bakubesha ngo ubyemere. Yewe, ntabwo nabyibukaga. Sawa, ugire umunsi mwiza. Yego. Okay. Reka tubeshye undi. Tubeshye nde? Reka nkubeshye yuko ya mafaranga yawe nzayakwishyura. Ganda murezi ko warwaye iki?